twongere tugwe ikaze by'umwihariko wowe utwereka ko wakomeje kubana natwe hano kuri Yawe TV. N'ubuzima rero twakomeje kubagezaho bwa Jay Polly, yitonya kubagezaho uko byagiye bigenda, uko ava kukakiraho umurambo waruri, twongere tubagezaho uko yari arimo urasezerwa. Ariko hari amagambo akomeye cyane yagarutsweho ndetse na ministre w'urubyiruko n'umuco Bamporiki Edouard, yatangaje amagambo akomeye cyane akura abantu ku mitima batari biteze ko ari n'umufana we ukomeye cyane. Bimwe rero mu byo yagiye ahagarukaho, yagarutseho ku mubano Jay Polly yagiye agirana n'abandi bahanzi, ku bikorwa bikomeye Jay Polly yagize hano, impact nziza cyane yageze hano mu muziki nyarwanda, ubuzima bwe bugiye burambuye, yamuvuzeho yaraziwe ku giti cye abantu batakekaga ko ashobora kubazi. Mu kanya gato cyane rero murebye iyi muri iyi video, bimwe mu byarushagaho kugenda atangaza, turaje tubaviri muzini muzingo y'ibi bintu uko byatangiye mu kanya gatoya. Murebe murabibona rero kuri video yacu n'amafoto Uncle Maurice yagiye akomeza agaruka ku byaranze ubuzima bwa Jay Polly. Ni mu kanya gatoya cyane, wo ntukureho urushinge, komeza ubane natwe hano kuri Yawe TV. Nkuko rero dukomeza, uyu muraperi wamamaye mu Rwanda mu masaha ya mu gitondo kuri iki cyumweru nibwo umurambo we wakuwe mu bitaro bya Kacyiru, aho wagiye gupimwa harebwe icyaba cyamuhitanye. Yagejejwe mu rugo we ku Kibagabaga, aho yari atuye, asezerwa n'abahanzi bagenzi be, inshuti, abayobozi ndetse n'inzego zigiye zitandukanye, aho yari iwe ku Kibagabaga ndetse n'abandi benshi. Abantu benshi rero baje muri iki gikorwa akababaruka, ariko buri wese amarira ye azenga mu maso. Igikorwa cyayobowe n'umubyeyi wa DVCD Bukuru Jean Damascene, n'umubyeyi w'umuhanzi w'icyamamare DVCD. Bamwe rero mu bazwi mu ruhande rw'imyidagaduro bari baje mu muhango wo guherekeza umuhanzi, barimo umuhanzi Christopher Platini, MC Tino, Paxson, Mani Martin ndetse n'abandi. Hari kandi Mushoma Joseph uzwi nka Babu utegura ibitaramo bitandukanye hano mu Rwanda, Imana Joseph Yongwe wabwirije mu muhango wo gusezera Jay Polly mu rugo rwe i Kibagabaga. Yabwirije ubutumwa buri wese wo muri Bibiliya, urwandiko rwa Pawulo rwandikiwe Abatesalonike umurongo wa 4 ibice 15 kugeza 15 n'imirongo ishyikiriza abantu bose batabara nk'abadafite ibyiringiro. Yavuze ko kandi uyu muhanzi yaririmbye ibihangano bitandukanye byabonekeje abantu, ariko Imana ikaba yamwisubije. Yavuga ko wajya mu rubanza ngo abaze Imana impamvu byabayeho. Urumva ni amakuru akomeza kugarukwaho na Yongwe. Umunyamahanga rero umunyamabanga muri leta ndetse muri minisiteri y'umuco Bamporiki Edouard witabiriye uyu muhango wo gusezera uyu muhanzi, yavuze ati muranyihanganirage nk'iki, ntabwo byahora kubona icyo umuntu avuga, ntibyoroshye kubona icyo umuntu avuga kuko ariko Joshua yari umuhanzi w'umuhanga. Abakurambere bacu badusigiye ijambo rimwe baza kwifashisha rigira riti tutabarutse atutira abujuje rikora muri politike mu bahanzi n'abihaye Imana. Ariko iyo umuntu avuye mu mubiri aba afite ibyo gukora, ariko atarangije afatwa nk'urangije aruhukire mu mahoro. Iyo umuntu atabarutse abafite ibyo arangije gukora, ati uruhukire mu mahoro inshuti yanjye kandi ukaba inshuti y'Abanyarwanda. Yavuze ko kandi buri wese inzira irangira avuye mu iyi si mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Yashimiye abateguye igitaramo cyanyuze kuri televiziyo y'u Rwanda ejo kuri wa gatandatu cyo guha icyubahiro uyu muhanzi nyuma yo gusezera kuri Jay Polly, aho yari atuye. Hakurikiyeho umuhango wo kumushyingura muri irimbi rya Rusoro. Urupfu rwa Jay Polly rero yamenyekanye mu gitondo cyo kuwa kane itariki ya kabiri Nzeri muri uyu mwaka. Urupfu rwaje rwateje benshi urondogoro cyane, bose bari bahuriza ko kuba impano ye yari ikenewe mu ruhando rwa muzika nyarwanda, nko gukomeza gutanga umusanzu wo gukomeza kubaka uruganda rwa muzika binyuze mu njyana ya hip hop, mu batangije gukora
imyaka 33 Jay Polly rero wamenyekanye cyane biturutse kuri Tuff Gang yabarizwagamo ariko anakora umuziki w'igice kimwe n'abagenzi be yamamaye mu bihangano bitandukanye rero yatwaye igihembo cya ndetse tunagarutse inyuma twamerika bamwe mu bahanzi bagiye kuzamura ibihangano bigiye bitandukanye harimo usibye itsinda yabarizwagamo yarahuriyemo na Pansori Pifra Fireman ndetse n'izindi zishoboye hatya abandi bagiye bakorana ibyo bakoraga harimo abandi MC Kino n'abanzi bagiye batandukanye bagiye batandukanye mani mani ndetse n'abandi n'abandi Joseph was being a bop.